Ushize nawe nabasezeranye ko nzabakorera indi rosete. Uyu munsi ngiye kubakorera rosete ya bwende. Ngiye gukoresha imyumbati n'ibitunguru bya puwaro, umunyu n'akarungo kitwa paprika spice. Claudia nawe se yaje kugufasha? Claudia waje kumufasha? Uramufasha gukora iki? Kurapa imyumbati. Noneho rero ubwo mujye gutangira akazi. Je ntago ndarya bwende, ubwo nizere ko ziryoha. Ziraryoha? Ziraryoha mwaraziriye? Ngaho rero nimutangire mugiye kurapa. Murakoresha iki murapa? Murakoresha rada. Ngaho rero nimutangire. Imyumbati tumaze kuyirapa, ubu ngubu tugiye kuba twavanga na bya bitunguru. Njye maze gufata ibitunguru n'umuti wageze kuyivanga. Ngiye gushyiramo ibitunguru. Gushyiramo n'agahiko k'umunyu. Cya kirungo cyitwa paprika. Ubundi tubivange n'intoki. Byamaze kwivanga, tugiye gutangira kuvanga. Tugiye kuba twaziteka mu mavuta azirengeye, kandi turaza dukora n'isosi tuza kuzirisha.
Amavuta yahiye, ubu ngubu tugiye kuba twazishyiramo. Tugiye no guhita duteka isosi tuza kuzirisha. Turifashisha inyanya n'igitunguru n'urusenda. Igitunguru cyahiye, ubu ngubu tugiye gushyiramo inyanya. Tugiye gushyiramo n'urusenda, ubundi dupfundikire. Ubu ngubu tugiye kuzarura zahiye. Tugiye gushyiramo agace k'agahigi ka chili. Dushyiramo n'amazi. Tubivange. Vale, ngaho hagarara hano nawe. Sumugeze. Okay. Aha. Ni mwebwe mwatetse, harya twatetse iki? Bwende. Nako mwatetse? Bwende. Bwende. Ridivi bazita? Bwende. Bazita bwende. Ziraryoha? Waraziriye? Wowe wakoze iki? Unagira gute? Uranabumba. Wowe wakoze iki? Ureba hariya se wagize gute? Wabumbye bwende. Tania yawe yakoze iki? Nazitetse ndanazibumba. Ninde warapyise? Wabyibagiwe. Nta kibazo. Okay. Nagira ngo mumbwire bwende. Tania Adusobanuriye kubera iki bazita bwende. Ni bwende cyane bwende, ni bwende bupfe nako. Bwende bupfe, sibyo? Kubera iki bazita gutyo? Nk'umuhungu cyangwa utareba muri kamera ze. Umuntu waba ufite fiance. Kubera nyine ukuntu zaryohaga. Cyaziryoha, ubuse ntabwo gize ikiryoha. Ziryoha yazinyuraho. Agahita nyine akavuga ngo n'ubushake bupfe ndazirya. Inde ubivuga ubwo? Umukobwa uwo umufiance gute? Nyine nk'umuntu waba ugiye gukora ubukwe. Kubera
umusore we nyine yazibona agahita avuga ati n'ubushake bwe ndazirya. urazirya kugira ngo utegure ubukwe. Ese nicyo bisobanura ugiye burambere n'uva ngo bwende bupfe sinamenye ko ari n'ubukwe barimo kuvuga. Okay, bakunzi bacu rero ayibona kurangara, uyu rero arangara cyane. Izi ni bwende. Mfasha ninde umfasha, reka twereka abakunzi bacu. Izi bakunzi bacu, izi ni bwende zateguwe n'aba bakobwa ba Claude na Claudette. Bazirya gute? Donc no gusatura nkakoza mu isosi. Ngiye no bwa mbere ngiye kuzirya mu by'ukuri ntabwo ngabeshye. Kandi ko ziryoshye. Ngiye nuko nta bukwe mfite ariko nanjye nahita nzirya pe, ziraryoshye cyane. Ubukwe ntabwihorera. Divi ziraryoshye. Nawe urazikunda? Ngaho tora nawe urya. Namwe mutore murya, reka mbafatire. Noneho mutore. Twese dusangire, sibyo? Harimo n'agasenda ariko. Nimeze gute Divi? Ziraryoshye. Bakunzi bacu murabona badukoreye bwende, ziraryoshye n'ukuri ntabwo ari ukubeshya. Ubwo rero ubutaha muzagaruka mu dutekere ikindi kintu. Ko ndabona muzi guteka, sibyo? Muzagaruka. Yego, Claudia, Divina nawe uzateka? Uzateka iki? Uzateka wenyine? Uzabishobora? Okay. Bakunzi bacu murakoze cyane, naho ubutaha. Ciao ciao.